Tariki 25 z'ukwezi kwa kabiri turi mu mwaka w'2026 nk'ibisanzwe n'ubundi byinshi byagiye bivugwa mu minsi yashize ku munsi w'ejo havugwa ku rupfu rw'umuyobozi umuvugizi mu bya gisirikare umutwe wa MAA23 Colonel Willy Ngoma. Ariko ubu ngubu noneho MAA23 ndetse n'abandi bayobozi bagiye batandukanye byavugwaga ko baba barakomerekeye muri icyo gitero cyagabwe muri Rubaya muri centre ya Masisi muri Kivu y'Amajyaruguru. Ubu ngubu byaje kuba noneho bishyirwa ahabona aho noneho umuvugizi wa MAA23 AFC atangaje byinshi kuri byo ndetse kandi akagira icyo agenera abafatanyabikorwa ba MAA23 ndetse n'abakunzi bayo muri rusange. Ni nyuma y'uko ku mugoro mu ijoro ryo kuwa 23 ishyira kuwa 24 hari ku itariki hari ku isaha y'isa 9 hamenyekanye inkuru y'uko umuvugizi mu bya gisirikare Willy Ngoma wa AFC MAA23 aho arasiwe mu gitero cya drone cyagabwe muri Rubaya, aho hafi neza ya Rubaya, aho bari mu bikorwa berekeza mu Rubaya, ariko drone z'igisirikare cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ndetse n'abafatanyabikorwa babo zikabatega icyitwa nkambushi zikabarasa. Bikaza gutangazwa yuko uyu Willy Ngoma ahise ahasiga ubuzima atabashije kuharenga, ariko nanone hakavugirwamo andi makuru agiye atandukanye. Byavugaga ko bamwe mu bayobozi ba FC MAA23 harimo na Sultani Makenga, umuyobozi mukuru w'ihuriro MAA23 AFC, yaba nawe yakomerekeye muri ibi bitero byagabwe n'ingabo za leta FARDC. Ariko noneho nyuma y'urupfu, nyuma y'ibyavuzwe byinshi byo bitandukanye, nyuma y'ibyavuzwe ku munsi w'ejo ku rupfu rwa Willy Ngoma, ariko noneho umuyobozi umuvugizi wa AFC MAA23 agize icyo abitangazaho. N'ubundi ni mu kanya gatoya cyane gashize, aho atangaje amakuru agize icyo avuga ku rupfu rwe rwakomeje kugenda rushengura imitima y'abantu benshi cyane, rwakomeje kugenda rutera agahinda abantu bagiye batandukanye. N'ubundi n'ubutumwa anyujije ku rukuta rwe rwa X, aho tugiye kunyarukiraho twakubwira byinshi mu byo aje kuba atangaza mu byo avuze aka kanya. Reka mbanze mbigusomere mu rurimi abivuzemo, abyanditse mu Gifaransa. Aravuze ngo la révolution c'est la hero qui chaque jour sacrifier la pour la libération du pays, la mieux aider les générations de présenter à future la fondation et qui protège indirectement cette chose. La révolution c'est aussi la communiquer avec qui hero et la silence. Avuga amagambo agiye atandukanye, cyangwa se mu Kinyarwanda yarashatse kuvuga ngo impinduramatwara n'ab'intwari buri munsi batanga ubuzima bwabo ku bwigenge bw'igihugu, rero bakarengera igihugu cyabo, bakamena amaraso yabo kugira ngo igihugu kibeho. Akavuga ngo imibereho myiza y'ibihe by'ubu n'ibizaza nibyo baba bitangiye no gushinga leta irengera abaturage. Avuga kubohora igihugu, avuga kubohora igihugu maze bagashinga leta irinda abaturage itarobanura. Agakomeza agira ati impinduramatwara kandi ni ugusabana no kwiyunga n'intwari zacu mwituze no mu bwitonzi. Ayo ni amagambo ubumva ko Bertrand asohoye nyuma y'uko nta muyobozi wa MAA23 cyangwa AFC MAA23 wigeze agira ikintu itangaza nyuma y'ivugwa ry'urupfu rwa Willy Ngoma. Ariko aka kanya kuri iyi tariki 25 bakaba bahisemo kugira icyo bavuga ku bitero n'ubundi bigikomeje bya FARDC ku mutwe wa MAA23 mu bice bigiye bitandukanye, cyane cyane muri Rubaya, muri Masisi ho ibitero byakomeye cyane, ndetse no mu Minembwe. Bikumvikana ko ano ari amagambo yo guhumuriza abaturage cyangwa se ababakunda n'ababakurikira, kugira ngo bareke guheranwa n'agahinda, ahubwo bo berekeze intekerezo zabo ku byo bakora ndetse babihanga amaso, kubera ko avuga ko batazigera bahagarara mpaka igihugu kibohowe, igihugu kibohowe, igihugu kikagaruka mu gihugu kitarobanura, igihugu gifite umurongo ngenderwaho. Ni nahangaha mpayinsoje amakuru yanjye. Niba ari ubwa mbere wisanze kuri murupfu mu Rwanda, reba ngo wanditse subscribe kugira ngo tubane nawe 5 kuri 5, ndetse kandi kanda kuri like igitekerezo cyawe muri comment.